Dushimire Umuremyi usoje isezerano ry'aba bombi, batanze ikimenyetso hagati y'ijuru n'isi ko babaye umwe. Dushimire Umuremyi usoje isezerano ry'aba bombi, batanze ikimenyetso hagati y'ijuru n'isi ko babaye umwe. Iyo ubukwe bwera nk'ubwabereye i Kana, Umwami Yesu aba yatashye ubwo bukwe. Ntihakwiriye kwinjizwa imigenzo idakwiriye, kuko ari ikimenyetso cy'ubuzaba mu ijuru, kuko ari ikimenyetso cy'ubuzaba mu ijuru. Mukwe nawe mugeni, tubifurije imigisha iva ku Muremyi, muzagira urugo rwiza rutabamo impagarara rugira amahoro. Mukwe nawe mugeni, tubifurije imigisha iva ku Muremyi, muzagira urugo rwiza rutabamo impagarara rugira amahoro. Kugira urugo rwiza ntibijya bipfa kwizana, kuko kugira urugo rwiza biraharanirwa. Muzasaba Umuremyi azivange mu byanyu, bizabahesha amahoro no kubona ijuru, bizabahesha amahoro no kubona ijuru. Dufite ubundi bukwe bugiye kuba mu ijuru bw'Umukiza Yesu. Ese mugeni uzi icyo usabwa? Ni imyenda ye ariyo mirimo yo gukiranuka. Dufite ubundi bukwe bugiye kuba mu ijuru bw'Umukiza Yesu. Ese mugeni uzi icyo usabwa? Ni imyenda ye ariyo mirimo yo gukiranuka. Rizaba ari iteraniro ritigeze kuba ku isi, hahirwa umugeni uzasanga yariteguye. Iby'ugutwi kutumvise, iby'ijisho ritabonye, ibyo byose Imana yabiteguriye abayikunda, ibyo byose Imana yabiteguriye.